Nk'ibisanzwe, iyi ni ya nkuru iba irimo isomo tubagezaho buri munsi kuri ino YouTube channel yacu, niyo Daniel Official. Tuguhaye ikaze nanone niba uri umusangwa, niba uri mushyashya nawe kandi tuguhaye ikaze. Reba ahanditse subscribe uhakande, ukande no ku nzogera kugira ngo ube update kuri post zacu. Iyi nkuru ngiye kukubwira, birashoboka ko numara kuyumva urahita umenya ko buri kimwe kibi kitubaho hano ku isi kiba gifite isomo cyaduha, ubundi ubuzima bugakomeza. Reka nkureke uyumve, ubundi turagaruka nyuma n'isomo. Kimwe hariho umugabo. Uwo mugabo yari afite umwana w'umuhungu. Umwana we w'umuhungu yari umuhanga rwose mu bijyanye no kwiruka. Amarushanwa yose yabaga y'amashuri, uwo mwana yatwaraga igikombe cy'umukinnyi uzi kwiruka kurenza abandi. Ise rwose yari proud y'umuhungu we. Uwo mwana w'umuhungu ntiyari azi gutsindwa icyo ari cyo, yari azi gutsindwa nk'inzozi atarota. Reka igihe kimwe hapangwa andi marushanwa y'ikigo cye ndetse n'ikindi kigo. Umwana nk'ibisanzwe nta myitozo yakoraga, yari umuhanga rwose mu kwiruka. Negligence nyinshi, ibintu yumva ko ari ibisanzwe. Birutse, umwana arasigwa ubwa mbere mu mateka. Umwana yatashye yababaye cyane, arira cyane. Papa we ati: "Se bigenze bite?" Umwana ati: "Papa, noneho natsinzwe. Njyewe mba ndi uwa mbere, siniyumvisha uburyo natsinzwe." Papa arangije ahita aseka ati: "Mwana wanjye, ibyo bibaho cyane. Nta gihombo ntitwakwishimira inyungu, nta gutsindwa ntitwakwishimira intsinzi, nta mvura ntitwakwishimira izuba, nta mwijima urumuri rwaba rumaze iki? Nta n'urupfu rubaho kandi ntitwajya twishimira ubuzima." Ati: "Mwana wanjye, nibura umenya agahinda k'uwatsinzwe. Itoze cyane rero utazongera kugira ako gahinda ukundi." Ubwo umwana yumvishe izo ngingo se amubwiye, atangira umwitozo cyane. Isomo twakura muri iyi nkuru: buri kintu cyose kibaho hano muri ubu buzima kiba gifite isomo cyatwigisha. Niba utsinzwe, fata isomo ubundi wikomereze. Burya umuntu ugikomeje aba agifite amahirwe yo gutsinda, ariko iyo wahagaze ukabivamo, ubwo amahirwe aba arangiriye aho. Komeza ugerageze icyo watsinzwemo, ariko ntuzigere ukora ikosa ryo gutsindwa kabiri cyangwa se ngo usubiremo ikosa waguyemo kabiri. Reka nkusabe, iyi videwo niba yakunejeje cyangwa hari ikikwigishije, ukoreshe hano ku nshuti zawe nazo zibashe kuyimenya. Njyewe ndi Niyo Daniel. Buri munsi dukora post, tunejejwe no kubaha inkuru zibigisha. Kora subscribe kandi no kunzogera kugira ngo ube update kuri post zacu. Urakoze cyane, nyemera tubane muri video ikurikira.